Ndi Papa Sava. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde ko bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajyana. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde ko bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajyana. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajya. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajya. Kingurira Yesu uzabona umugisha, kingurira Yesu uzabona amahoro, kingurira Yesu uzahura n'ibitwenge. Ku rugi rwawe harakomanga bari, ku rugi rwawe harakomanga bari, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajyana. Kingurira Satani uzahorana akavuyo, kingurira Satani uzahora ujagaraye, kingurira Satani uzahora mu nzara, nukingurira Satani uzahora mu matsi. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajyana. Kingurira Yesu uzabona urubyaro, kingurira Yesu uzabona ubugingo, kingurira Yesu uzabona kurama, kingurira Yesu kingurira Yesu. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajya. Ku rugi rwawe harakomanga babiri, umwe ni Yesu uwundi ni Satani. Urakingurira nde bose bagushaka? Uwukingurira niwe muzajya. Kingurira Yesu ubwire Satani uti toka mushenzi. Kingurira Yesu ubwire Satani toka mushenzi. Kingurira Yesu ubwire Satani we ngo toka kumbafu. Kingurira Yesu ubwire Satani ngo toka mubafu. Kingurira Yesu ubwire Satani we ngo toka misira. Kingurira Yesu ubwire Satani ngo toka misira. Kingurira Yesu ubwire Satani ngo toka mujinga. Kingurira Yesu ubwire Satani ngo toka mujinga. Kingurira Yesu haleluya Satani ngo toka kumbafu. Kingurira Yesu ubwire Satani ngo toka kumbafu. Toka Satani, ngo toka Satani, toka Satani, toka Satani. Haleluya. Satani mujinga, Satani kumbafu, Satani kumbafu. Satani mesiyo, Satani mesiyo, Satani mujinga. Haleluya. Kingurira Yesu ubwire Satani toka mujinga. Kingurira Yesu ubwire Satani toka mujinga. Toka Satani.
Amena. Amina. Amina. Yo. Muzamuri Imana icyubahiro. Ubwo twaririmbaga iyi ndirimbo mbonye ibintu byinshi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mukozi w'Imana urakoze cyane. Urakoze cyane. Urakoze cyane kuzamura indirimbo nk'iyi aka kanya. Mbonye ibintu byinshi nabarebeshaga amaso y'umutima mwese. Hallelujah. Amen. Amaso y'umutima wanjye yabarebaga mwese, ariko sinjye wabarebaga n'Imana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Imana igiye kubagirira neza. Amen. Amen. Ariko hari akazi kenshi. Ni ugusenga. Amen. Ni ugusenga. Amen. Kozi w'Imana bagabo. Amen. Ya, hari icyifuzo umaranye iminsi kubwo gukorera Imana no kuyiririmbira abantu bakanyura. Urashubijwe. Umaze iminsi wifuza akantu nabonaga ari nk'akantu k'agapapuro ariko gatoya, gato. Umutima ufungutse, Imana irambwira iti uriya muvandimwe yari akeneye perimi dokunda wire ndayimuhaye. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mana yacu irakomeye. Ni ukuri. Amen. Amen. Hano harimo abantu babiri basengera ibyifuzo byo kubona umukobwa, kubona umugabo, umuhungu gushinga urugo. Yagiye asenga, yagiye mu butayu akavuga ati Mana uzampe umukobwa unkwiriye kandi utazantesha umutwe usenga. Guriya mu nguni haguruka, haguruka. Hallelujah. Amen. Wa muhungu uri umunyamugisha. Uri umunyamugisha. Imana yo mu ijuru irakubwiye ngo genda, icyifuzo wasengeraga kirakemutse. Maze uzatanga ituro ry'ishimwe. Amina. Amina. Kora uwo mukobwa mwicaranye mu kiganza, mubwire ngo nawe wawe arahari. Hallelujah. Amen. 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 Haguruka mukobwa. Hallelujah. Wewe bakwita nde? Banyita Madudu. Bakwita Madudu. Yego. Amen. Madudu. Mu Rwanda naho hari abagabo. Kuki ushaka abanyamahanga? Umugabo wawe ntabwo ari umunyamahanga. Umugabo wawe ni uwa hano. Amen. Hallelujah. Hano mu itorero. Amen. Mana yacu ni nziza. Amen. Ongera wicare. Amen. Hallelujah. Amen. Ariko muhaye Imana icyubahiro. Cyubahiro. Oya nimwongere n'ikindi. Cyubahiro. Uriya mudamu ni uri umudamu cyangwa uri umukobwa? Uw'imisatsi myinshi. Yego. Uri umukobwa. Hallelujah. Amen. Niko. Ngukunda abagabo barebare batoya. Bato. Amen. Amen. Nawe bya Imana irabizi. Ariko. Nubizi? Nta kintu uzi? Amina. Amen. Uwiteka
genze neza. Amen. Amina. Haleluya. Buriya hari icyo Imana yanyeretse kandi nawe urakizi. Nawe abagabo hano muri iyi si baruzuye bato barebare ariko amena. Amen. Haleluya. Hallelujah. Amina. Amen. Uyu munsi rero njyewe naje mfite ijambo ariko ngeze aha Imana irabihindura. Haleluya. Amen. Nari ndimo mbabwira ngo iki gitabo Bibiliya kirimo ubwenge bwinshi, ariko iyi Imana igusanze ikakwegera ikamena umutima wawe ikinjiramo irakubwira iti vuga. Haleluya. Amen. Yes. Rero mukanya nari ndimo nshima, mukanya nari ndimo ntanga ubutumwa, ariko n'ubu ni ubutumwa. Haleluya. Amen. Nubwo abantu ari beza ariko harimo n'ababi. Yesu ashimwe. Ntabwo muri abere muri urusengero mwese. Haleluya. Mutinda guhabwa kuko ibyo muhabwa ntabwo Imana yarekura umugisha harimo bamwe. Haleluya. Haguruka mukobwa. Haleluya. Amena. Amena. Hindukira urebe bariya bantu. Haleluya. Muramubona uyu mukobwa? Amena. Uyu mukobwa yagambiriye ibintu bibi. Haleluya. Wagambiriye ibintu bibi, guhemukira umusore, kandi umusore nta cyaha. Ngo ntabwo ushatse mugenzi wawe, kuki mugira amashyari? Haleluya. Kuki mwubatse mu mashyari? Haleluya. Amina. Icara. Haleluya. Amina. Kukigirira ishyari mugenzi wawe ngo arashatse, wategereje uwawe. Haleluya. Amena. Amena. Nukubera iki? Zamura ikiganza usaba Imana imbabazi. Zamura ibiganza. Gira vuba. Ndumva umwuka. Mbwira uti mwese mumutunga ibiganza mubwire ngo Imana ikubabarire. Haleluya. Amena. Amina. Uriya mukecuru. Wowe mukecuru. Haleluya. Ibyo bintu ukenyereyeho. Haleluya. Ibyo bintu uzana mu rusengero. Haleluya. Ni ibiki? Ibyo kuza kuvangira umwuka. Ibyo ni ibiki? Haleluya. Mukozi w'Imana, uze gufata abantu nka babiri, abadamu mu badiyakoni n'abinginzi, bagende bashurira mukecuru avane uriya kiriya kintu mbona. Haleluya. Amena. Haleluya. Amina. Ibyo bintu ukenyereyeho nawe Imana ikubabarire. Amena. Yesu ashimwe. Amena. Wa musore w'ubwana. Haleluya. Haleluya. Urajya kubyuma ugacuranga. Amina. Urajya kubyuma ugacuranga, ariko reka abo bakobwa bo muri korari batuze. Haleluya. Reka abakobwa bakore umurimo w'Imana. Amina. Mukozi w'Imana, aba bantu ndimo kuvuga mubagire ku mavi, birakomeye. Haleluya. Amina. Umwuka iyo waje mukozi w'Imana, umwuka ntawe usubiza inyuma. Njyewe ntabwo ari uko nigisha, njyewe nkanda hababara. Haleluya. Njyewe nkanda hababara. Amena. Wa musore we, wowe w'inyuma, genda usubiza iby'abandi. Imana inyeretse
upapuza umuntu ibitari ibyawe. Subiza iby'abandi, urabizi. Singiye kubivugira, urabizi. Subiza iby'abandi. Amina. Amen. Subiza iby'abandi. Haleluya. Dore uriya uko areba. Amina. Uwo mwegeranye haguruka. Haleluya. Nubwo yagiramo imigabane irenga iy'abandi, Imana hari icyo yamunyeretseho. Haleluya. Haleluya. Amina. Harya ngo urashaka kugira itorero ringana gute? Amina. Amina. Ngo ufite icyifuzo cyo kugira itorero ringana gute? Urashaka kugira abantu nk'umusenyi wo ku nyanja, urabahera kuki? N'ubugugu bwawe, n'ubugome bwawe. Haleluya. N'ubugambanyi bwawe. Haleluya. Amina. Uragira ngo bashyire he? Uragira ngo baze bakora iki? Cya bugufi. Wihamagara abantu ngo nibaze kuyoba. Haleluya. Amena. Amena. Umugore wawe. Umugore wawe bari he? Ntabwo arara ku nkeke. Kuki uraza umugore ku nkeke? Amena. Kusoka. No kuzasohoka iwawe, no kuzasohoka mu rusengero. Kuri yagiye niko azabebera. Arabebereye. Haleluya. Amena. Amena. Ni kuriya. Agiye kujya bebera. Arabebereye. Biriya babyita gwiki? Babyita gwiki? Mubivuge cyane nubwo babyita gwiki? Arabebereye. Ariko ndetse ntidupfa ubusa digideri kurandenganya. Ndakurenganya nari nakubwiye ngo icyo wamugingaho. Ntabwo nari nakubwiye ninjye nifitiye umuntu uhanurira abantu ibintu byiza bagatura. Ariko nanjye naramurebaga nkabona ari bubyumve mu murongo turiho. Iriya ntumbi y'urutwe rubi n'ibisatsi nk'ibyinuza. Buragiye kuvuga biriya bintu ko abantu babwiriza ukababwira ibintu byiza bijyanye n'ibyifuzo bakeneye bakabona gutura. Sawa kumureba urabona atari ikintu kimeze neza. Genda uruture y'iriya mbwa izahangaje nyihanangiriza. Niba ari n'ibintu byo guhanura arabisubiramo nyuma. Hagiye kuvuga ngo abanza abakobwa, agiye kuvuga ngo abagize ati umva iki ukuntu kinutse. Ariko urese ko yabwiye ngo ariba azagaruka. Umwuka kira kintu umwuka cyukoye ko ari ugushaka kunyicira ibintu. Kibwire kizana. Umwuka mukoreye n'urudigiro. Umwuka wese. Umwuka we n'ibitama bimeze nk'intuza. Cyegera gusa. Ndanababwiye mbabwiza ukuri ko hano ndabona mu bukwe. Mureke kwishima. Harugiye kubera kutubaha Imana. Haleluya. Amena. Ni hahandi reka numve. Ubanguke mukozi w'Imana. Amina. Mwaba muririmba? Mwaba muririmbaho akaririmbo wenda udutera amatwi. Yes we. Banakubwiye ngo wowe bigira ibyawe warangiza ukaza ukagirukiramo ibintu bigize ngasobanura noneho boss. Ariko ndasobanura nje twebwe dukoreshwa n'umwuka. Ariko si ibintu byo gukoreshwa n'umwuka ko gahunda twayiguhaye ibi bintu ngo wabizanye iki wigeze kuki utihanganye ngo umenye yuko gahunda ari gahunda uri gukora amafaranga ukazana ibyo gukizwa. Ninde wari ugutumye umwuka nyamwuka? Imana kubabarira. Niba ari uko wubaka itorero Imana kubabarira. Zibaho ngaho. Intumbi iragenda ikajya kuvuga imbere y'abantu ngo harabiba ngo harabarogara bagira bate ubitoro ryanjye ntabwo nari namusobanurira ko ntabwo ari yagusobanurira. Usobanurira ngiye nyoborwa n'umwuka.
njye nyoborwa n'umwuka ubwo ntabwo ntabwo nyoborwa uri n'umwuka. kumva ibyo nakubwiraga Wowe ntabwo- njye narakwibwiriye ntimifitiye umuntu Uwiteka ujya Imana mu mwuka ababarire, akabwira ibintu Uwiteka Imana abantu ibyo abagendere. bashaka. namusobanurire neza ikintu dukeneye ndamubwira umva ukuntu bimeze wihita uvangira. Hallelujah. naragusobanurira ndakubwira ni twebwe dukeneye ko abantu uza ukababwira ibintu byiza bagatanga amafaranga urusengero rugakura nawe abantu ukivanamo. bagakura kirangije ugiye kiraza kubwira abantu uvuga ngo ibyo hari gakiza. abaroze hari abakenyereye ku bintu ngo hari abibye utangiye kunuka ari njye nyiri urusengero urumva se urahembwa iki se hanyuma ubu haratura abantu hanyuma barahembwa. umwuka unyereke n'ibintu wabibuze. nange kukuvuga se. ubwo nta tike ubona mvira mu rugo. Okay, iyo tike muyireke n'ubundi nakoze ubutumwa igihe kirekire ngenda n'amaguru, nzagenda n'amaguru ariko mvuga ubutumwa bwiza. genda rero Ndagiye. ntiwongere kumvugira mu rusengero. Ndagiye ariko Uwiteka Imana ruramara kangahe? Nta ruhari. Genda. Nta ruhari. Rudi. Imana iravuze ngo nta ruhari. Rudiki ubu ubona ibintu ubuzana ariko urimo kundenganya none se ko umwuka yakoze njye nagirane iki umwuka yakoze. ubundi se kuki utabanje kujya aho kibwiriza gihuragura ibigambo ngo uze ufite kuko urebye kuri wabona ko ari umuntu wavuga ijambo ry'Imana bikemera. urabona atameze nk'ikintu cy'igisambo gitereye aho ngaho. none ubwo dukwemereye somo turahombye nyine bizinesi irapfuye nyine turahombye turasebye turamwaye turandagaye ubu ni imbere y'Imana niko bimeze ariko Tigidi wareba bari yavuze babaroze n'abindaye n'abakenyereye ku bintu umuntu akaba hata inzoga bajya bazana ibindi bihomora tukaguma mu mujyo. ntacyo byatanga tujye twihane ndi papa sava